Neereza kubaye ijana ku ijana, hamwe n'imibare gusa. Ya mibare irimo kiriya cyizere nicyo cyangombwa. Rero ndumva ntari butinde cyane, nzabona undi mwanya n'ubundi wo kubashimira, ariko ntabwo nari kurara ntabashimiye kuri uyu munsi twakoze iki gikorwa. Ni ibintu bidasanzwe. Ibintu bidasanzwe niyo mpamvu abenshi batabyumva bakabinenga, ariko bigakomeza ahubwo bikiyongera. Ibi kandi ndabigarukaho ni ubudasa bwa FPR, ni ubudasa bw'Abanyarwanda. Ndabashimira rero nk'Abanyarwanda, ndabashimira nka FPR ituri imbere mu bitekerezo, mu bikorwa, mu ngiro ya politiki. Ndashimira urubyiruko mwebwe. Tuzajye dukora ibishoboka byose abantu bashobora, dukora ibintu bibe bizima binoge.